Significant TV shop Isaac Ishimwe was go mu ntara bimeze bite me abantu bari hirye no hino mu ntara ndabasuhuje peace kuri mwese tuje mu yindi episode ku ndirimbo zande ku ndirimbo za Safi Madiba ni utahiwe men reka mbanze nshyireho intro ubundi nzengaruka Nivuga ngingo TV kaze nanone kuri channel ngi di Isaac Ishimwe ushobora kunkurikira ku mbuga zitandukanye wandika ivuga ngingo TV cyangwa se Isaac Ishimwe IG Instagram Twitter ti hariya Twitter yo bahina bati zereka twirukanye mbere kokuntu nabonye indirimbo yande indirimbo ya Safi Madiba original bitandukanye n'ukuntu mwese mwagiye muyibona uko mwayibonye muraza kubishyira muri comment section aho hasi ni ibintu giye kwirukanse cyane pose zirabankeya ubundi ibintu buburyo la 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 amashusho ayoborwa n'umuntu bita AP Godwin bro Asia indirimbo ni original love me I love you tipa bitangiye nawe bitangiye byica ati none se ubukoko umuntu yakwanga wowe ukamukunza kweli haters banjye aho muri ndabasuhuje nge simba kunda for real na babeshyaga ndabakunda haters yes next location ku kijyanye na dressing big up ku muntu wambitse Safi Madiba ibintu n'amahoro aho IG ya Godwin bro I'm so urashona original my love so original Safi Madiba haraye seriously Safi Madiba ka dance aragaharaye nge ntabwo njya mbishya for real uyu mutima uragusha aba bana none imyambarire bambaye uburyo bambaye ni bya bindi bahita baca kuri televiziyo ntabwo tuzi n'ibiyo sofa bamaze kwica nabyo nzi ariko icyonzi cyo nuko video ari zop ariko ubundi mwibaza ari iyihe mpamvu bakunda guciye imyambarire twarangiza tukabona za anakonda z'abariya bahanzi bo hanze n'ibindi nyine harimo imyambarire igayitse kurusha iyo mu Rwanda nuko baba bashaka gusigasira umuco cyangwa n'indi mpamvu bishyire muri comment section aho hasi kuri nuko umutima wanjye wawegukanye icyo ugomba kumenya nuko nagisigaye ngo nyiharire yes ibyo nababwiraga kugira ngo Safi Madiba ataza gukoza akaboko cye kuri bobs z'abandi cyangwa se ku mu gituza cy'abandi bembi bahita bamubwira bati tambika akaboko kandi wibuke ko Safi nyine ari na Marie na jokinga ntabwo nari mari bari muri shoot ni idea nge niko nabibonye sinzi uko wabibonye bishyire muri comment section yo hasi ni original my love for you ni original nge unawe byo dufite ni together kandi urabizi tuzagumana forever love me I love you ariko abana beza gutya bari barihishe he tipe ngo ni original cyane so original original sinzi icyo bisobanuye ariko iyo wongereyeho kari akantu so
So original. Ubushatse kuvuga kuri originale cyane nyina bazi originale muyishyire muri comment section. My love so original, so original, so original. Follow me, follow me. No more, no more, no more, no more, no more, yes, bro, Godwin. Kari akantu wakoze kamapine kuyapanga ntabwo nsubiza inyuma ariko kari akantu uburyo iri idea wapanze amapine bitandukanye na bya bindi njya mbona kuri babahungu babahungu bagira gutyo ugasanga abana yaryamyemo bayagaritse ariko urabona ko wowe washyizemo akantu kawe tu ari anisawa big up follow me daya ugiye nacyo nabandi cyo ya Toroma. Yes, ati nuntere toroma. Nari mbivuze neza kandi we yavuze toroma. Nuntere toroma. Nuntere toroma. Nuntere toroma. Kaka location ni keza nubwo ari ahantu ntaho nzi. Bambabwiye hariho murabizi ko njya kubaho bamenya gatsoya ariko ari aho uyu munsi ndahayobewe bro umuntu koko yakwanga ndacyabyibazaho uri kubyumva gute bishyire muri comment section ni gute umuntu yakwanga ukamukunda haters big up to yourself ariko nge ndabanga ba haters nubwo ari imwe mu ngiro wondi we ariko tu ni hahandi I'm so original so original so original I'm so original so original so original uyu mutima uragushaka uragukeneye uyu mutima uragushaka uragukeneye yana call me OG Yeah, me ya call me OG. Yeah, it's my diva. La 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 Dribonia, the man, big up, kuri bad rama hori, the boss, aka Mr. Biggie, bad rama. Bad rama hori, turagusuhuje cyane bro. Indirimbo, usibye imyambarire njyewe tu nyine ku myambarire urabizi ko umuco wacu ari ibintu utatwemerera. Na ubundi indirimbo so far ni umuki. Mumaze kumenyera ko kandi indirimbo ni umuti. Iza kuba ari trash tuba duhise tushyira hariya nyine nawe urabyumva ariko kubera ko ari umuti reka ijye muri episode zande za Safi Madiba indirimbo uyibonye gute cyangwa se wayibonye gute niba wantanze kuyibona indirimbo ni ko indirimbo ni top uko wayibonye bishyire muri comment section ntiwibagirwe gukora subscribe n'ukundi ibyo dukora ubisangize inshuti zawe please ubisangize inshuti zawe kandi niwibagirwe gushyira igikumwe hejuru yes ni Isaac Ishimwe uyu nguyu muvuga nanjye ndi ubundi se nge ndi Isaac Ishimwe iyi ni ivuga ngingo TV nizere ko mukomeje kuryoherwa yes nizere ko mukomeje kuryoherwa nari mvugishijwe bitewe nuko buriya wasanga nconje ngo akari ku mutima kagira gute gasesekara ku munwa yes nivuga ngingo TV dukurikire kuri social media zitandukanye wandika ivuga ngingo TV uko nguko nge di Isaac cyangwa se Isaac nange wankurikira kuri social media zitandukanye indirimbo kuyibonye ariko niwibagirwe kubishyira hehe
muri comment section kuibonye utubwire uti big up kuri wowe Isaac turakwemera abatanyemera namwe ndabasuhuje hate me I love you peace.